Igitondo cyiza nanone kuri mwese mukunda ikiganiro cyacu Romate, tubaha ikaze muri iki gitondo cy'umugisha umwami wacu Yesu Kristo aduhaye. Reka tubashimire cyane ko tugenda tubona mugenda mwiyongera abakunda ijambo ry'Imana, abakurikira ijambo ry'Imana, n'abamwe muri mwe bwo mukaheza gutanga comment. Imana ibahe umugisha, tubahaye ikaze nanone uko dushobojwe mu ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami wacu Yesu, turagushima cyane muri gitondo cyiza uduhaye, turagushimira ubuntu bwawe, turagushimira umugisha uduha uko bukeye n'uko bwije, turagushima ko ari we mbaraga zacu mu byago no mu makuba no mu bihe byiza, ukomeza urugugamo bwacu ukanezeza imitima yacu, ndatuhabwa icyubahiro muri gitondo cy'umugisha. Duciye bugufi cyane kugira ngo tugirirwe neza nawe, duciye bugufi cyane kugira ngo twumve icyo uganira natwe mu ijambo ryawe ry'uyu munsi, twumve ijwi ryawe mu buryo bwose nkuko wifuza ko tugendana nawe. Ni Imana natwe rero, ngwino ugendane natwe, ngwino tuyobore muri byose, uganze imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Gitondo cyiza nanone mu kiganiro cyacu Romate, tubaye ikaze muri kiganiro cyacu Romate mu ijambo ry'Imana tugiye gusoma, kandi mbwira ko tumaze kumenyerana mu ijambo ry'Imana. Iyo ni Theogene Kayiranga, bahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu Romate, l'évangile de l'authenticité et de la simplicité. Evangile nazo tumwe bwiza mu kuri kose no mu bworohe bwose bushoboka. Reka dusome muri gitabo cy'umuhanuzi Yesaya 54, duhere ku murongo waho wa 16 kugeza kwa 17. Aravuga ngo, dore nijye urema umucuruzi uvugutira umuriro, umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we, kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura. Ariko nta ntwaro bacuye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage wabagaragu w'Uwiteka, kandi uko ni kugukiranuka kwabo guturuka aho ndi, ni ko Uwiteka avuga. Haleluya. Udonije uremu umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we, kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi, niko Uwiteka avuga. Haleluya. Nifuza ko aya magambo atubera inkomezi cyane muri iki gitondo cy'umugisha umwami wacu Yesu Kristo aduhaye. Ndibuza ko aya magambo yongera kuza ari mashya cyane. Ndabizi ko amagambo bamwe muri twebwe tuyasoma kenshi, tuyasoma muri kenshi, ariko icyiza cy'ijambo ry'Imana uko igihe cyose urisomye rizana inspiration nshyashya, rizana inspiration utari ufite, rizana imitekerereze mishyashya, rizana ubundi buryo bwo kubonamo ibintu. Ndagira nkubwire rero ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya, nta ntwaro bacuriye kuremaza cyangwa se kuguca ibisebe cyangwa se kukwica izagira ikigutwara, kandi ururimi ruzaguhagurukira uzarutsinda, ururimi ruzaguhagurukira uzarunesha, ururimi ruzaguhagurukira ruzasanga uri ikipe, ruzasanga ufite ibisabwa byose, ruzasanga uguwe neza, ruzasanga nta kibazo ufite, ruzasanga uremye, kuko Kristo ari intwaro yawe, kuko Kristo ari umuremyi wawe, kuko Kristo ari we ukuneshereza, kuko Kristo ari we byiringiro byawe. Haleluya. Hari igihe tugira ubwoba tukavuga ngo ba runaka bazatucira akobo, bazaducira akobo tugwemo baturimbure, kuko dusa nkaho dufite ubwoba bw'imbaraga zabo bafite mu buryo bugaragara. Ariko Kristo ni imbaraga zacu, nta ntwaro yaremewe kurwanya izakunesha. Yes, Kristo aravuga ngo ni jyewe uha umucuzi gucura agacu intwaro, amacumu n'ibindi byose, ariko jyewe Uwiteka nanjye kubwiye ngo abanjye abakiranutsi abagaragu banjye ni jyewe ubarinda, gukiranuka kwabo guturuka kuri jyewe. Haleluya. Ndagira ngo wongere wishingize ku Uwiteka cyane, kandi wowe ufite ibigeragezo by'uburyo butandukanye bituruka hirya no hino, ubona abantu bagenda bakujomba ibikwasi n'amacumu n'ibiki byose n'imihoro bakugera ibihoro, nakubwire ngo wongere uhagare muri iri jambo, uvuge ngo nta ntwaro yacuriye kurwanya izigera indwanya, nta ntwaro yacuriye
kuza ukunde kunyica izigera ingera aho ngo inyice. Haleluya. Nta bico abantu baguteze uzagwamo mu izina rya Yesu Kristo, kubera ko Kristo uyu munsi aravugana nawe ngo ndi kumwe nawe, ndi kumwe nawe, ndakurinze, ndi kumwe nawe, ndakugaragiye, ndi kumwe nawe. Gukiranuka kwawe guturuka kuri jyewe umwami wacu Yesu Kristo atugiriye neza cyane. Ngira ngo wongere wumve usubizwemo imbaraga, kuko hari igihe tuba turi mu bigeragezo by'ubuzima bitandukanye, umuntu agaterwa ubwoba, wareba abakurusha imbaraga baguhagurukiye, ukagira ubwoba, wareba abayobozi bawe rimwe mutari mu muvuga rumwe, kandi atari ukuri umunyamafuti, ahubwo uri ukuri muvuga ukuri, ukumva ugize ubwoba ukavuga uti hari bari abantu ko mvuga no magambo hari bazandeba nabi bazagira gute. Ariko mwene data uri ahantu ugomba kuvuga icyo ugomba kuvuga ntukivuge, nabwo ntabwo ari ubutware. Uri ahantu aho ugomba gukora ikintu ariko ntugikore, nabwo si ubutware mwene data. Ndagira ngo rero ukomere muri iryo jambo yuko nta ntwaro n'imwe yacuriye kurwanya izigera ikunesha, kuko gukiranuka kwawe kuri Kristo, kuko gukiranuka kwawe gufitwe mu biganza byawe by'Imana, gufitwe mu biganza by'Imana, gufitwe mu biganza by'Uwiteka wakubumbye akakuremera papasi. Uko ibyo dukora byose n'ibyo tuvuga, twebwe abana b'Imana, twebwe abagaragu b'Uwiteka dukora umurimo we, ntabwo yakwemera ko duseba, ntabwo yakwemera ko tugira ikimwaro mu maso y'abanzi bacu, ntabwo yakwemera ko tugenda twubamye twubitse imitwe imbere y'abatizera, imbere y'abanyamahanga. Nyuma avuga ngo bana banjye nzabana namwe, nzabarinda, nzabakomeza, nta ntwaro yacuriye kurwanya izigera igira igihukoreho. Kugira ngo ukomeze we mwene data, we muvandimwe uri mu rwanya intambara y'uburyo butandukanye, yaba intambara y'amagambo, yaba intambara ya fight particularly physique, wicecekere, kuko nta ntwaro bacuriye kurwanya izigera ikurwanya ngo ibishobore mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka ni ko avugana natwe uyu munsi. Iyo ibe assurance, ibe assurance affirmative ikomeye yemeza mu buryo budasubirwaho ko umwami wacu Yesu Kristo ari kumwe natwe, kandi ko yifuza kugendana natwe. Ugire rero umunsi mwiza, Kristo akunezeze, ugire ibyiringiro, ubwoba bwose ufite burangire, ibyo wumvaga bitagenda neza birangire, ibyo wumvaga bikurwanya ukabireba ukabona n'ibya Goliyati imbere yawe, ubirebesha amaso mu kwizera, uvuge ngo nta ntwaro bacuriye kurwanya izigera igira ikimoraho, kuko Kristo ari kumwe natwe. Hari igihe tubera tukabara nk'ibintu biremereye bikomeye, nibyo kamere yacu igatinya, ariko turi mu mbaraga z'umwuka wera, turi usunitswe n'Uwiteka ari we uturangaje imbere, tubasha guhangana ba Goliyati dukoresheje umuhumetso, dukoresheje isengesho. Haleluya. Dukoresheje isengesho tukabirwanya kandi tukabitsinda mu izina rya Yesu Kristo. Nibiraho Goliyati uko bamuvuga n'uko yagaragaraga, ntabwo Dawidi yari kumuhangara, ntabwo Dawidi yari kumuhangara, ariko yavuze ngo ndaguteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli, kandi koko amuteye aramutsinda aramunesha. Natwe dushobora guhangara ibyo byose biduhagurukira, tukabihangara mu izina rya Yesu Kristo, tukavuga ngo murarumbaraye, koko murarumbara muri imisozi miremire, ariko mwakwita iki imbere ya Zerubabeli? Mwakwita iki imbere y'Uwiteka Imana? Mwakwita iki imbere ya Kristo? Umwami wacu Yesu Kristo abanezeze cyane, kandi mukomere, mushikame, ntimurekure, ahubwo mwumve ngo kwizera kwacu umurwanyi mukuru ni Kristo. Umumarayika utuneshereza arahari, atugenda imbere kandi akadushoboza no mu ntege nke zacu. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro. Mwami mwiza, turagushima cyane ko ari wowe utuneshereza, turagushima ko ari wowe uturangaje imbere, turagushima ko ari wowe udukomeza no mu ntege nke zacu, turagushimira ko ari wowe umenya ibyacu byose, kandi turagushimira silence uduhaye muri iki gitondo y'uko uri kumwe natwe, kuko nta rurimi ruzaturwanya ruzabasha kugira kubona amagambo ruvuga imbere yacu, tuzarutsinda. Nta ntwaro bacuze izaza kuturwanya ngo itumenase uko uri kumwe natwe. Turakwishimiye Dani, dushoreye imizi mu byiringiro by'uko uri wowe, uri umurwanyi wacu, ari wowe utuneshereza, kandi wowe gukiranuka kwacu guturuka kuri wowe. Tuguhaye rero imitima yacu n'ubwenge bwacu n'imibiri yacu, kugira ngo ukomeze kubigenga, kugira ngo n'uwashaka kubona ikibi muri twebwe akibure, amware ku bw'icyubahiro cyawe. Genda natwe rero dushoboze, dufata ukuboko, duhe umwambaro wo gukiranuka aho turi hose, mu kazi, mu rugendo, aho turi hose mu miryango yacu, twabika umwambaro wo gukiranuka, tugenda nawe dukiranuka, tugenda nawe tuboneye, tugenda nawe dufite ibyiringiro bizima yuko uri umwami wacu. Natwe muri uyu munsi rero twiyerekeye, kandi dukomereze muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Ugira umunsi mwiza, Kristo abanezeze, Kristo abashoboze, murihangana kure interruption yajemo hagati, turimo tuvuga ijambo ry'Imana, ariko nibwira ko mushobora kumva ijwi nk'uko rikunda kubageraho, urumva mubasha kuza kumva, nageje kuvuga cyane kugira ngo urusaku rwa ruri muri background rutaza gutuma mutumva ijambo ry'Imana. Umwami wacu Kristo abagire neza, abanezeze, agendere namwe, abashoboze kandi abakomereze mu rukundo rwe iminsi yo kubaho kwanyu yose. Mugire umunsi mwiza, bye bye, ndabakunda. Ushobora gukora share, subscribe niba utarayandikisha kugira ngo ujye ubona ubutumwa bwiza, ukandi subscribe ubona ubutumwa bwiza. Kandi ushobora bamwe bagenda bambaza ngo amajwi ntabwo yumvikana, ushobora no gutera inkunga iki kiganiro, by the way, ushobora no gutera inkunga iki kiganiro, ariko turanezejwe no gukorera Imana mu bushobozi bwose. Nta excuse reka dufite, uko ibyo dufite byose dushobora kubikoreshereza Imana, byaba ari bikeya, byaba biringaniye, byaba bidahambaye, nta excuse dufite n'imwe yo kudakorera Imana. Dukorera Imana mu buryo bwose bushoboka, ntabwo bisaba ngo ubanze ugire ibya mirenge ubone gukorera Imana. Ushobora gukorera Imana mu buryo bwose bushoboka. Umwami wacu Yesu Kristo abagirire neza, abiteho kandi abahe umunsi mwiza. Bye bye.